Umunsi umwe, indogobe yegereye igisamagwe irakibwira iti, wari uzi ko ibyatsi bigira ibara ry'ubururu? Igisamagwe kiti, oya, ibyo uvuze si byo, ahubwo ibyatsi bigira ibara ry'icyatsi kibisi, ntabwo bigira ibara ry'ubururu. Impaka zitangira ubwo, umunsi wa mbere wira bikiri mu mpaka, ubukya bikiri mu mpaka, uwa kabiri bibuko, ku munsi wa gatatu impaka zihindura umurishyo, ziba za mpaka zareka turwane. Ariko nyuma biza kwigira inama yo kujya ibwami, umwami akaba ari uca urwo rubanza. Bijya mbere biragenda bijya ibwami, mu kugerayo indogobe iritanguranwa iti, mwami, mwami w'ishyamba ntare, harya ibyatsi ntibigira ibara ry'ubururu? Mwami ati, yego rwose, ibyatsi bigira ibara ry'ubururu. Indogobe itera hejuru yishimye yuko itsinze urubanza, yavuga ati, bagukanira urugukwiye kuko n'ubundi waburanaga amahugu. Umwami aherako aca urubanza atya ati, Gisamagwe uratsinzwe, indogobe iratsinze, ubukaniwe kumara imyaka itanu utongeye kuvuga. Indogobe irataha yishimye yuko itsinze urubanza, iki gisamagwe cyo kibazwa n'uko gitsinzwe urubanza, ariko nta yandi mahitamo cyari gifite usibye kwemera ibyo umwami avuze. Nyuma y'igihe gisamagwe kiza kubaza umwami kiti, mwami, ko bizwi neza ko ibyatsi bigira ibara ry'icyatsi kibisi, ni gute bavuze yuko ibyatsi bigira ibara ry'ubururu? Mwami ati, yego birazwi neza mu kuri kose ko ibyatsi bisa n'icyatsi kibisi, ariko icyagutsinze mu rubanza si uko ibyatsi byaba icyatsi cyangwa se byaba ubururu, ahubwo icyagutsinze mu rubanza ni ukuntu twakwizeraga nk'umunyabwenge, ukaba waratakaje igihe cyawe kingana kuriya ujya imanza z'amahugu nka ziriya, ndetse mukaza no kuntesha umutwe nanjye mumbwira ibibazo by'amafuti. Isomo dukura muri iki gitekerezo, ntabwo bikwiye yuko dutakaza umwanya wacu tujya impaka n'abantu tuzi ko badafite ubwenge bwo gushyikira ukuri, cyangwa se tujya impaka n'abantu buri gihe batita ku kuri, batita ku bizibiti cyangwa se ipureve waba ufite zose uko zingana, icyo bashaka gusa ari ugutsinda urubanza cyangwa se kugaragaza ibitekerezo byabo, ni ugutakaza umwanya. Ukajya imanza, ukajya impaka n'umuswa, ni uguta umwanya. Ukajya imanza n'umuntu uri kubona ko urwo rubanza utari butsinde. Murakoze, murakaraba. Ikiganiro umuraho kumenya.